kugira ufite ubutamu burenze nanjye nakugwaho bikabasho ya danje everyday evina uhora unumira akavumo kawe kandi wagira ngo wahamereye paso niwe ese bebi nzakora iki uko wamaze kunyica mu bwonko iye bebi izuguri zawe zimindurira intego ibyacacirekaga kuko dora muri sho dore wanshyize mu cyaha ungira umunyabyaha walayi mbapulawudiye icyaha bitewe n'izo njuka zawe unshira hayi ibyadanje mumva wagira ngo ndi muri denja uncumura kide byadanje walayi ibintu nkabona ni danje every time every minute uhora unsaba kuripitinga wala ubanza nawe warakwamye iye ufite vibe za danje zituma muranshomoka ngo nze dutwike kwaje ese bebi nzakora iki uko byamaze kuba adekite iye bebi izuguri zawe zimindurira intego ibyacacirekada kuko duhora muri sho dore wanshyize mu cyaha ungira umunyabyaha walayi mbapulawudiye icyaha bitewe n'izo njuga zawe reka nshyire iyindi yitwa ndagukumbuye baby last night I was dreaming you I'm feeling love again baby nibuka ko wanaye ari njye biturutseho umutima ukanjya nkareba twa dukomo twawe ndetse n'aya foto yawe nkakubura nkababara yehe ugenda numvaga kuzagaruka vuba none dore imyaka ibaye myinshi nakubona ndagukumbuye biretse uko nkukunda nishutse kamafuti yanjye aribwo buryo bwanjye ariko naribeshaga kuko kuva wagenda icyo cyawe narakibonye wamfunguriye umutima wawe sinigera mbiha agaciro kuko nagezemo sandaguze ibyo nsanze nihakanye abana bacu kandi arabara sito yanjye minota yawe yarangiye.